turi mu karere ka Bugesera by'umwihariko hazwi nko muri Nyamata. Turi kumwe n'abasigajwe inyuma n'amateka nk'uko amateka bigaragaza, bafite ubukorikori bwo kubumba amatasi, amasorori n'ibindi bikoresho mukoresha aho ngaho iwanyu ndetse n'imitako. Ushobora kubikoresha biturutse mu mahanga n'ahandi hatandukanye, ariko aha ngaha bikorerwa ni mu Rwanda. Tugiye kureba uko itase ikorwa guhera itangiye kugeza irangiye. Turahera ku ibumba tugeze kuri atase ushobora kunywesha icyayi wawe. Ikaze. Nitwa Nsengimana Ibrahim. Abantu umwe mu ba kora ibintu by'ubukorikori bivuye mu ibumba. Uyu ibumba tuba twarikuye mu majyepfo rikaza rikuma kugira ngo tubashe kurisya mu mashini. Iyo rimaze kuva mu mashini riraza hano bakariyungurura tukariponda mu ibase turivanze n'ingwa n'umusenyi, tugakuramo ibumba rijya kubumbwa ku mashini n'igikombe cyangwa igisuperi, ikintu cyose ushaka kugeraho. Ubu rero uko biri aha ni nk'aho nibyo tujyana mu mashini kugira ngo bivemo ifu. Ibumba rishobora kuvamo amatasi atanu, ryose hamwe gutya byabyara nk'amatasi icumi. Iri bumba turarizana rikanyura mu kayungiro rikavamo dukanda tundi twasigayemo. Ni ukuvuga ngo murongera mu kayungiro? Eh, turariyungurura. Ubu hano mu mwari banze n'amazi? Eh, amazi, ingwa n'umusenyi. Ubu ibumba rigizwe n'amazi, ingwa n'umusenyi. Eh, tumaze kubona rya bumba ryacu rero noneho rikose. Eh, dutangira kubumba bumbamo ni ryo nta bindi rijya ku mashini hariya. Ubwo ni ryo tugiye kurikiza. Hano ndi kuritunganya mu ntoki ngo rinoge ribashe kugenda hano rinyerera. Iyi mashini imfasha kuritunga rica mu ntoki zanjye, intoki zigaforoma ikintu nshaka. Hano niho uvuga ati niba ari itase, niba ari isorori, ni aha ngaho wikorera. Hano cyaba igisuperi, cyaba igikombe, cyaba isahane, ni hano ngitunganyiriza kikavaho gifite forme yacyo. Kwiri kwikaragara na kibiri ku gikaraga ukaragira ibumba rigatambuka mu izi ntoki, nanjye ngaforuma ikintu nshaka. Rero imashini y'inkaragira rero yabumba nani nkaritunganya mba ndi kurisantararizamo hagati kuko ntabwo babumba ikintu ritarimo hagati. Itasi yacu rero tumaze kuyikaragira kuri iriya mashini, ni iki noneho gisigaye kugira ngo tuzabone itasi dushobora gusukamo icyayi tukanywa? Ubu ngubu ndayikura ku mashini nyishyire hano ibiri guta kugira ngo ejo nzabashe kuyishyiraho umukondo. Nyuma kuyishyiraho umukondo izongera isibire umunsi umwe iri kuma, nyuma y'umunsi umwe ijye mu ifuru kugira ngo ibashe gukomera. Iyo dushyiraho amarange manje tuba twayatubye ari igikoma kiri mu ibase, ntabwo wakwinikamo umushinga. Rero winikamo ikibanje gushya bwa mbere
kikakakara kikagutomera nirangi rigafataho tugasubiza mu ifuru bwa kabiri yamarangi na yagashya igikombe cyo kikavamo cyuzuye aricyo kijya ku isoko nkabiyure babyangije kuzura. Iki gisorori ni kimwe mu byo abasigajwe n'amateka hano mu karere ka Bugesera by'umwihariko mu murenge wa Nyamata bakora bavuye ku gukora inkono n'ibibindi bageze ku gukora amatase n'amasorori ndetse n'indi mitako itandukanye mukoresha mu nzu by'umwihariko bakaba bashaka kugendana n'iterambere bakava mu byo kubumba inkono ahubwo bakajya mu byo gukora amabumba agezweho kubw'Imana Vedaste TV 10.